Tugezeyo kwa mama. Nk'uko mubireba rero, tukaba tuvuye mu Buyapani dusuye mu Rwanda. Filimi tukaba dusa naho tuyirangije igice cya mbere, muzongera kutubona mu gice cya kabiri. Muvuye neza Nk'uko cyane. mubireba, igice cya mbere twari dufite pilot umwe, none ubwo ubu ngubu kuko twihuta Ni babiri. babaye babiri. Biyongereye. Noneho twaje gusanga hari n'umwe wundi uri pilot bagomba kuduha kugira ngo Dore inzoka yo mu byihute. mazi, uri kuyibona? Iri he? Noneho Mwikwihengeka. hagati aho Dore ngiyi hano. Ntabwo ariyo. Gahunda yindi igiye gukurikiraho ni uburyo ki twabereka twageze mu Rwanda twavuye mu Buyapani. Tuvuye mu Buyapani. Urugendo rwari rurerure cyane. Buyapani tuvuye. Nk'uko mubireba, Ariko nzi hakurya iyo ngiyo dusizeyo abandi bantu. Ubushize twakoze urugendo rw'amasaha 13 n'iminota 41.